Biteze? Ni byiza. Wamenye ko video zawe ziri kuri social media se? Yego. Wabikoze iki? Nagiye nkora share abantu bose mfite nimero nyine, kandi ndakeka ko bamaze kurebaho bake bake nyine barerebye. Okay, ufite abantu 155, sibyo ra? 155, ukagira like zingahe? Like 5 gusa. Ubwo abo ngabo bakulayikinze ni nabo bakunze ibyo wari wadukoreye. So rero uhanganye muri 22, hagomba kuvamo 10. Gerageza ko ubu ngubu uri gukorera kuri 80%, bitewe n'uko abantu bakunze ibyo ukora ari bakeya, nabyo tubirebaho. So bonne chance. Harya tubanze mubwire amazina. Maniragaba Fabrice, Maniragaba Fabrice. Wanyeretse nimero. Nimero? Nimero. Your number. 18. Watangira. Wareka gucuranga siko turirimbira kandi karirimbo utari kugacuranga. Dore urwandiko rutugarurira ibyiza twanyazwe, ibyiza twanyazwe. Bwira abihebye n'abacitse intege ibyiringiro ibyo gushibuka, ibidashobokera abana b'abantu mu Mana birashoboka. Wampinduriye identité. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Wampinduriye identité. Wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, waratwibutse. Wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, waratwibutse. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Wampinduriye identité. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Wampinduriye identité. Wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, wahinduye ibihe, waratwibutse. Fabrice, urakoze cyane. Biba byiza iyo uririmbye indirimbo y'undi muhanzi cyangwa izwi, ukayikora neza nk'uko yayikoze, cyangwa niba ari utuntu dushya ushyizemo ukadukora neza. Hari amamenero uri kugenda ushyiramo ntibisoundinge neza. Simbizi niba ariko wayumvishe, ariko nk'ahantu ahantu kuririmba ngo ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka, nyine kuri abana b'abantu, sinzi ukuntu uri kubaririmba, sinzi ko wabyumvise. Ibidashobokera abana b'abantu ku Mana Wari kuririmba ngo birashoboka. Ibidashobokera abana b'abantu, niko wari kuririmba, which is not good. Okay, ugerageze nyine, niba ari lyrics y'umuntu uyumve neza, uyikore neza nk'uko yayikoze, cyangwa niba ari utu innovation udushyiremo neza. Ufite ijwi ryiza, ariko uracyari kwitinya, ntago uraririmba nyine nkawe. Gerageza ube wowe, ubutaha uzaze wakoze ama practice, wabikoze neza, kandi abizi ko ubishoboye, ufite impano ya. Tumuhikiye. Ndumva ari yego, ariko nyine akagerageza akimprovinga uburyo bwiwe ari kuririmbamo, sibyo? Okay. Uyu nguyu kuba agukosoye mu ijwi, ugenda ubikosore nka gutyo ukuntu ari kubivuga. Nujya uririmba ufite ubwoba, jya wirekura ya be Hari aho you. utari kugeza. Mbese ngewe nkurikije kuri analyse yanjye, hari ahantu wari uri kugera nkeneye ko ukomezamo aho ngaho hasi, ugahita ugarukira mu nzira. Sinzi niba nawe. Okay, agerageze. Ni ubwoba. Agerageze, ugerageze ujye uririmba ari wowe, nta muntu witaye, utitaye ku ba judges, utitaye ko bari bukubwire oya cyangwa yego. Uririmbe nkawe, uduhe ibintu nyine byiza biryoshye, okay? Bonne chance. Ubwo naho ku cyumweru, ejo bundi. Ubu ngubu sindi kubona ibyo rero, turafata 12. Tunda abatipe kubajonjora byabaye byagoranye. Nimba ugiye muri 12, ubutaha umenye ko ari ugukora cyane, hazavamo batandatu, kimwe cya kabiri, nawe uzakibonekemo. Kora imyitozo, sawa.